dusome ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza bwa Yohana igice cya gatatu umurongo wa cumi na gatandatu. Kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Amen. Nongeye kandi kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo. Iyi ni inshuro ya gatatu twigisha hejuru y'urukundo rw'Imana. Dufite ijambo Imana yadushize ku mutima rivuga ngo kumenya urukundo rw'Imana idukunda ni igisubizo cy'ibibazo. Abantu benshi baremerewe n'ibibazo byinshi kubera kuko batazi urukundo rw'Imana. Iyo uzi ko umuntu agukunda, nta kibi utekereza ko kiva kuri we. Ariko dufite igicu cy'abantu benshi muri ino si batekereza kuko hari ikibi kuva ku Mana, kandi nta na kimwe kiba kibi kiva ku Mana. Byose ibyo dutekereza ko biva ku Mana ntabwo ari byo, ahubwo Bibiliya itugaragariza neza kuko ibyiza byose bitunganye, ibitunezeza biva ku Mana. Niyo mpamvu nagira ngo nkuririmbire iyi ndirimbo. Iki gitero cy'indirimbo kiragufasha. Umuririmbyi yararirimbye aravuga ngo nabonye umukunzi mwiza, yarankunze ntamuzi, yamfatishije umugozi, ari rwo rukundo rwe, izo ngoyi ze zanteye kubimbataye rwose, njyenduwe nawe n'uwanjye kugeza iteka ryose, njyenduwe nawe n'uwanjye kugeza iteka ryose. Igitero cya gatatu kiza kinezeza cyane, kiza kivuga ngo nabonye umukunzi mwiza, zose arabishobora, aje andinda kaga kose, muzirija mw'ijuru kumuhanga masiteka, biza nkize intege nkeya, shira ubwoba shirute, nyuma bizatabaruka. Icya nyuma kiza kivuga ngo nabonye umukunzi mwiza, niwe nyiri mbabaze, niwe mujyanama wanje, niwe undengera iteka, nta kubaho nta n'urupfu, nta n'abadayimone, nta bya none nta bizaza, bizaza ntanya na Yesu, nta bya none nta bizaza, bizaza ntanya na Yesu. Muri ino minota mike nagira nkubwire hejuru y'ubugari, ubunini bw'urukundo rw'Imana. Hari umunyamerika bita Karl Barth, baramubajije ngo yari umunyabwenge, ari umufilozofe, baramubaza ngo ni ikihe gitekerezo caciye mu mutwe, mu mitekerereze yawe kiruta ikindi? Arabasubiza ngo ijambo ryaciye mu mitekerereze yanje, mu bitekerezo byanje kuruta irindi, ni ijambo rivuga ngo Yesu arankunda. Yesu arankunda, aravuga ngo ibyo kandi ndabizi neza. Icyampa twese tukamenya kuko Imana idukunda, icyampa tukamenya urukundo rw'Imana. Ikintu kiruta ikindi muri mw'isi no mu ijuru, kiruta ibindi bintu byose, ni urukundo rw'Imana. The greatest thing in the universe,
mu bintu byose dutekereza kuko Imana yaremye ikibiruta ikibihatse ikiri hejuru yabyo ni urukundo rw'Imana rusumba isi rugasumba izuba rugasumba ukwezi ndetse ngo ni kuzimu rugerayo dufite indirimbo nyinshi zitwereka ko Imana idukunda ariko rimwe na rimwe iyo abantu bahuye n'ibibazo bagatekereza ko Imana yabataye kugeza n'uyu munsi mwene data urimo wumva hari ubwo Satani yabakubwira kuko Imana itakwitayeho ariko ndakubwira ngo Imana iradukunda Imana iradukunda ku buryo ibintu byose Imana yakoze biri icyari kibiherekeje rwari urukundo icyatumye Imana ikurema ntiyakuremye kubera kuko yari ifite ideni ryo kukurema yakuremye kubera kukigukunda n'icyatumye Imana ikugirira uburakari mu gihe wayiteshukiye si ukubera ikwanga ni urukundo kubera ko ukundi gukunda ntishaka kuko uja urimbuka ni ukuvuga ngo icyatumye Imana itanga Yesu ni ukugira ngo nuko ari urukundo ni ukuvuga ngo inyuma y'ibyo Imana yadukoreye byose inyuma yabyo hihishe urukundo rw'Imana rutarondoka kuko twabivuze ubushize agatuti Imana yahagazeho haleluya hari umuntu bita Augustin yari umuvugabutumwa yaravuze ngo Yesu Kristo yahagaze ku gatuti ko ku musaraba abwiriza isi yose urukundo urukundo rw'Imana ruruta urundi rwose rwuzuriye ku musaraba ni Imana yapuricinze ibwiriza urukundo abisi bose yirehereza amahanga yose irababwira ngo ndabakunda kandi ndashaka ngo mubeho bene data urukundo rw'Imana ni urukundo rugayi ni urukundo rukomeye Bibiliya tubwira ngo twarabo kurimbuka twarabo kugirwa umujinya nk'abandi bose ariko Bibiliya ikavuga ngo kuko Imana ari umutunzi w'imbabazi ari umutunzi w'urukundo ni rwo rwatumye ngo dukunda urukundo rukomeye ndagira nkubwire mu ncamake amajambo 12 ari mu rukundo rw'Imana rukomeye ntabwo ntinda mu muri ayo majambo ndayakura mu ijambo rivuga ngo mu ijambo twasomye rivuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege aho ngaho nta kindi cyanditswe kibaho muri Bibiliya gisobanura urukundo rw'Imana rukomeye kiri jambo ryasobanura urukundo rukomeye rugari cyane ijambo rya mbere Bibiliya iravuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane aho harimo amagambo keragera kuri atatu ijambo rya mbere aravuga ngo muri urwo rukundo rw'Imana rukomeye hariho umukunzi utabandi bose the greatest lover ni ukuvuga ngo nimba hari abandi bantu bakunda Imana niyo ya mbere umva nkubwire Imana niyo mukunzi wawe nayo mukunzi wanjye kuruta abandi bantu bose hari abantu bakundana burya burya umugabo n'umugore barakundana ariko urukundo rwabo aho rukomoka ni ku Mana niyo mpamvu iyo umuntu akunze umuntu atabanje gukizwa ngo amenye urukundo rw'Imana ntabwo rero aba yakunze umugore we ni nayo mpamvu Bibiliya ibwira abagabo ngo mwabagabo mwe mukunda abagore banyu kuko Kristo yakunze itorero kuko the greatest lover umukunzi uruta abandi bakunzi bose baba ni Imana iryo niryo jambo rya mbere kuko Imana yakunze noneho akavuga ngo yakunze abari mu isi cyane ni ukuvuga ngo degre y'ukuntu Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye ngo iyo Mana itanga umwana wayo w'ikinege ni ukuvuga ngo urukundo rw'Imana Imana yakunze abari mu isi ni urwo mu rwego rwo hejuru kuko Imana gukunda cyane ni ukuvuga ngo izindi za cyane zose ziba hasi kubera kuko Imana ariyo mu rwego rwo hejuru ije gukunda rero ikunda muri degre yo hejuru noneho ijambo rya gatatu ikunda abari mu isi ikunda kampani ikomeye Imana ntiyakunze abantu babiri twebwe turi imvugo imenyerewe avuga ngo ntiwaba Imana ntiwakwira abantu bose ntiwagwira hose ntiuri imvura ariko reka nkubwire Imana igiye gukunda abari mu isi yakunze umuryango yakunze kuva kuri A ukageza kuri Z yakunze bose ntawe yahejeje nawe iragukunda
nawe wa munyabyaha we, nawe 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 Imana iragukunda. Ni ukuvuga ngo ijambo rya mbere twavuze kuko Imana ariyo mukunda kuruta abandi, ijambo rya kabiri yakunze mu rwego rwo hejuru muri degre yo hejuru, ijambo rya gatatu ikunda abantu bose, ikunda groupe nini kuruta abandi bantu bose bakunda, ikunda company, great company. Ni ukuvuga ngo the greatest company Imana yakunze isi yose kuva umuntu wa mbere kugeza ku wa mwisho. Ijambo rya kane Imana noneho ikunda, imaze gukunda ikora igikorwa kiruta abandi, igikorwa yakoze kiruta abandi bose yaratanze, itanga umwana wayo iratanga. Urukundo rw'umukunzi uruta abandi, yakunze mu rwego ruruta abandi, ikunda abantu benshi kuruta abandi, ikora igikorwa kiruta abandi iratanga. Noneho yakoze igikorwa cyo mu rwego rwo hejuru, ni greatest act, igikorwa cyo mu rwego rwo hejuru cyo gutanga. Gatanu noneho atanga ndi atanga umwana wayo w'ikinege, bivuga ngo yatanze impano iruta izindi. Noneho imaze gutanga uwo mwana, itanga opportunity itabaho. Ni ukuvuga ngo bino bihugu dutuyemo byo mu isi, ibyo turushanye ni ama opportunity, ibyo Abanyamerika barusha Abanyafurika ni opportunity yo kubona akazi, n'Abanyaburayi n'ahandi, niyo mpamvu abantu bakunda kujyayo. Ariko Imana igiye gutanga opportunity, yayitanze ku bantu bose, iravuga ngo uwo ari we wese, whoever, uwo ari we wese umwizeye. Ni ukuvuga ngo nta yindi condition, Imana yatanze opportunity ku bantu bose, itaba opportunity iruta izindi zose, the greatest opportunity, opportunity iruta izindi ku bantu bose, iravuga ngo uwo ari we wese umwizera. Noneho itanga noneho uburyo bworoheje kugira ngo ugere kuri urwo rukundo, ugere ku musaruro Imana ishaka. Yasabye ibintu bibiri, yatanze amahirwe, itanga n'uburyo bworoheje bwo kugera kuri ayo mahirwe, iravuga ngo uwo ari we wese, yongeraho ngo uwizera akizera nde, ihamagarira abantu bose, ndababwira ngo umwizera inde, uwo mwana ni ukuvuga ngo ni attraction, ni uguhamagara, ni ukoresha abantu bose. Yongeraho itanga isezerano riruta ayandi masezerano yose. Isezerano riruta ayandi masezerano yose ni isezerano rivuga ngo umwizera wese ntazarimbuka. Umva nkubwire, iryo ni isezerano ryawe, ni isezerano ry'ababyeyi, ni isezerano ry'abantu bo mu isi bose bahawe ayo mahirwe yo kwizera Yesu Kristo, yuko bose ntabwo azarimbuka. Noneho aravuga ngo hari itandukaniro, ahubwo itandukaniro riruta ayandi yose, ahubwo ni ukuvuga ngo kwizera Yesu bizana itandukaniro riruta ayandi matandukaniro ariyo yose yo mu isi. Kandi ayo matandukaniro ni ayahe? Ni uko uwizera Yesu atarimbuka, ahubwo agatandukana no kurimbuka, agahabwa ubugingo buhoraho. Afite ni ukuvuga ngo Imana yatanze ukuri certainty, niryo jambo rya cumi na rimwe rivuga ngo yatanze opportunity, yatanze ukuri yuko umuntu wese uzizera Yesu byanga bikunda azahabwa ubugingo buhoraho, ntakubesha kuri mwe. Imana iruta abandi bose, niyo mukunzi uruta abandi, iryo ni ijambo rya kabiri yakunze mu rwego rwo hejuru, rya gatatu akunda isi yose, rya kane ikora igikorwa gikomeye cyo gutanga, cya gatanu itanga impano iruta izindi mpano, gatandatu iha amahirwe buri muntu wese aruta ayandi mahirwe yo kuvuga ngo uwo ari we wese uwizera, ahasigaye ivuga n'uburyo bworoheje bwo kugira ngo ugere kuri aya mahirwe, avuga kuko ari ukwizera Yesu, avuga ngo kandi mwese iresha abantu bose, itanga kuresha ko kuruta ukundi kuresha kose, bose ibarehereza Yesu, yongera kandi ibaha isezerano riruta ayandi masezerano ko batazorimbuka, ibaha itandukaniro ryo kurimbuka yuko ari uguhabwa ubugingo buhoraho. Icya cumi na rimwe arababwira ngo ni ukuri bazahabwa ubugingo buhoraho, icya nyuma arababwira ngo ni ubugingo ni possession y'iteka iruta izindi, icyo bazaba bafite. Yabijeje ukuri, yongera ibabwira ibyo bazaba bafite biruta ibindi byose. Uva kubwire, nta kindi kintu watunga mu buzima bwawe kiruta ubugingo buhoraho.
watswe ibindi bintu byose ugasigarana ubugingo ubufite byose ariko wa uhawe ibindi byose ukakubugingo ntacu ubufite uva nkubwira urukundo imana yadukunze ruraruta urukundo rwo mu muryango n'urw'inshuti ndetse n'urw'abashakanye abagiriki bari bafite inkundo nyinshi bari bafite stoje bakagira filia w'inshuti bakagira na eros rw'abantu rw'abantu bashakanye hakaba na agape urukundo rw'umwihariko rw'imana urukundo rurimo gukiranuka rukabamwo kwera rukabamwo rw'iteka ryose rukabamwo ubuntu rukabamwo rw'ikirenga urukundo ruruta ayandi imana yabwiye abanyesiraheli irababwira ngo nabakunze urukundo rw'iteka ryose urukundo turimo tuvuga hano imana yadukunze n'urukundo rw'iteka ryose imana yadukunze yihishuriye abanyesiraheli rwuzurira ku musaraba urukundo rw'imana n'urukundo rutarondoreka kuko twabivuze kandi pawulo yabwiye abayefeso arababwira ngo mwese ndabasabiye ngo hamwe n'itorero ryose muhabwe mwese kumenya urukundo rw'imana ngo uwo rukundo rudashaka ngo rutamenyekane ni ukuvuga ngo urukundo rw'imana duhamagarirwa twese kurumenya ariko kandi kubera ko ruruta ibyo dutekereza ntitwabasha kurumenya niyo mpamvu umuririmbyi yavuze ngo abisi bose babashije kubwira ko ubushakashatsi ku rukundo ntibarumara ntirwakwigwaho rusumba isi rusumba ijuru ni urukundo rero rurenze uko twabasha kurusobanukirwa ni urukundo utagabanya hari abantu bamwe bavuga ngo abari imana irabanga barya barabesha ni abanyabinyoma imana ikunda abantu bose ni urukundo rutanga uva ku bwinshi imana ijya kudukunda yerekanye urwo rukundo mu buryo yaduhaye yesu kandi mu kuduha yesu yaratwihaye ubwayo uva ku bwinshi niki wanga umuntu kirenze kumwiha nta na kimwe icyerekana ko imana igukunda ni uko yatanze yesu kirisitu nta kindi cyarenga gukunda umuntu ukamuha ibyo ufite byose nta kindi cyarenga gukunda umuntu ukamuha ibyo utunze byose kandi urukundo rw'imana yadukunze ni urw'ikirenga kuva nkubwire urukundo rw'imana ntabwo imana yari oburije kugukunda yari ifite itegeko ryo kugukunda yari ifite obligasiyo yo kugukunda yagukunze ku bushake bwayo kandi iragukunda ku bushake bwayo si uko wari mwiza si uko wari inzobe wari wirabura wakoze ibikorwa byiza ahubwo imana yaragukunze ku bushake bwayo kandi yagukunze iteka ryose niyo mpamvu turangiriza ahantu bavuga ngo urukundo rw'imana niyo hari ubutsinzi bwose pawulo yaravuze ngo abanzi bose basanzwe abo tubona banatire barimo ubukene bakamwa inzara bakabamo indwara zose no kudutoteza ibi byose duhura nabyo bibabaza umubiri yaravuze ngo tuzo dutandukanye n'urukundo arambwira aravuga ngo n'abanzi bo mu mwuka abadayimoni imyuka mibi n'ibindi byose tuzo dutandukanye n'urukundo rw'imana ahubwo aravuga ngo muri urwo rukundo niho harimo kunesha uvuga ngo ubwire inshuti yanjye icyamvu ugasobanukirwa urukundo rw'imana hari umuntu bivuze ngo iyo abantu bose baba bararumenye ngo ijuru ryubaye hafi impamvu ijuru riba kure ni uko urukundo rw'imana abantu batarusobanukirwa impamvu abantu batamenya tutitangira imana tudakorera imana ni uko tutaramenya urwo rukundo rw'imana nitugera ku mwuzuro wo kumenya urukundo rw'imana tuzaba tumenya imana koko kandi tuzayikorera tuyitangire icyamvu uyu munsi wa none ukamenya kuko imana ari umukunzi wawe w'ikirenga uruta abagukunda bose imana iraruta umugabo wawe ugukunda cyangwa umugore wawe ugukunda imana iraruta papa wawe ugukunda cyangwa mama wawe ugukunda imana irakurutira inshuti kuko bavuze ngo bibiri iravuga ngo umumama yareka umwana we yonkeje bibiri ikavuga ngo yego wari kuwe ntaza gusiga kuko ngo yaduciye nk'imanzi mu biganza uva nkubwire nta wundi mukunzi uruta ufite uruta imana nta n'umwe uzabona uruta imana ntawe ukwifuriza ibyiza mva nkubwire umugabo wawe imana iramuruta kugukunda papa wawe imana iramuruta nawe ubwawe n'inshuti zawe
isi yose nta muntu nta company zagukunda nta n'umuntu ugufitiye imigabe myiza kurusha Imana. Wizere Imana kandi uyikorere, umenye kuko ari yo mutabazi wawe, niyo yagukunze urukundo rutagira akagero kandi ruhoraho iteka ryose. Amen.